Blog Talk Radio. Bakunzi ba radio teme nongeye kubasuhuza ni turashimye Jean Paul mu kiganiro igihe ni iki kibaburi wa kabiri w'icyumweru kuri uyu munsi rero ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2021. Mu kiganiro cyacu uyu munsi turaza kubumvisha umunyekongo umuloya cyangwa se umuavoka umunyekongo umunyamategeko umunyekongo wari Geneve mu Busuwisi akaza gutunga urutoki banti bindeba akaza kuvuga yuko abantu bafata bagaragaza ko nta ruhande bafite nubwo ibyo bintu ngo bitabaho nkuko akomeza kubivuga ari ibigwari ari yindi forme y'ubugwari ibyo bikaba ari ibintu bavuga tuvugira abanyarwanda cyangwa se yatuvugiye ibintu cyane cyane ko hari muri no muri ya gihe cy'amaraporo menshi cyane yatangwaga u Rwanda ruvugwa mu bihugu bihonyora uburenganzira bwa muntu ariko ibihugu bimwe bikaba byaruciye bikarumira uretse ko muri iki gihe ho byo hari itandukaniro ryabaye ku buryo benshi bafashe uruhande berekana aho bahagaze ariko ku banyarwanda ubwaho turaza kurebera hamwe uruhare rwabo muri ibibazo abanyarwanda bahura nabyo n'ubu bugwara ariko bufata forme yo kuvuga ngo bari netre ngo nta ruhande bafite ibyo uyu munyekongo yamaganiye kure ni diskuru ngufi ariko y'ingenzi cyane kuko nubwo wowe nanjye turi aha ngaha dushobora kuyumvira ku iteme mushobora kuba muvuga muti twebwe hari ibyo dukora cyangwa se hari ibyo twakoze hari bamwe bazayumva bafite na position barimo bakagiye bafite bakora bagira uruhare mu bintu bimwe bitari ukuvuga ngo yenda bajye mu muhanda cyangwa se bashyire iherezo ku karengane gakorerwa umunyarwanda ariko nibura bavuge aho bahagaze ntabwo bisaba kujya kwica umuntu ntabwo bisaba kujya kumena ibirahuri by'imodoka ntabwo bisaba kujya gufunguza gereza igikenewe ni ukubyamagana gusa mu magambo hanubwo ari byinshi cyane nk'uko umunyekongo muruze kumwumva avuga ati neutralite iba muri diskuru ariko ntabwo iba ku mutima kutagira aho ubogamiye biba ku magambo gusa ariko ntabwo ari ku mutima mutima wawe buri munyarwanda buri muntu wese afite ahahagaze ku karengane gakorerwa muri munyarwanda ntabwo bishoboka yuko waba udafite uruhande ndabivuga ko ntabwo ari diskuru yanjye niyo umunyekongo ariko ku ruhare rw'umunyarwanda nk'uko nawe abyivugira akavuga ati ntabwo ushobora kuvuga kuri inshuti yanjye mu gihe udashobora kugira uruhare mu kababaro kanjye kandi ibyo ni ukuri kwambaye ubusa ubwo ntabwo ari ubucuti igihe udashobora kuvuga uti kuri iki kibazo dore aho mpagaze yenda nkagufasha nkagufata mu mugongo nkababarana nawe ariko biriya byo kugira gusa ngo usange abanyamadini abakorera bushake imiryango idasanzwe abacuruzi bahurira mu miryango runaka aborozi bahurira mu miryango runaka umuntu agapfa bikarangira muri rip ugasanga nta kindi kirenze Ruhuka mahoro. Nta kindi kirenze icyo ngicyo. Ikibabaje kuruta ikindi nuko ibintu byageze no mu miryango. Aho no mu miryango ubwayo idashobora gufata uruhande ku muntu wabo amaraso yanyu. Birababaje cyane nta nubwo gye nabyita societe nkuko bavuga bati societe nyarwanda. Ushobora kuvuga uti societe runaka iyo ibi biyibayeho ibyitwaramo gutyo. Twebwe tumera nka bwa bushwiriri umwe ku giti cye buri muntu ku giti cye birababaje cyane ikiganiro cyacu rero nubwo tutarabuze kutindikira kiri bwibande kuri ibi turaza kandi ntabwo ndi buvugeho ko nta analize ndi bukore ariko ndashaka kuvuga kuri Yvonne Idamange umudamu washyizeho YouTube avuga ko abanyarwanda barambiwe gufatirwa ibyemezo bihutiye nka biriya bikorerwa mu Rwanda uyu n'undi munyarwandakazi nawe uje usanga abandi banyarwanda nabo bafashe iya mbere batangiye kujya koko bafata uruhande
uyu rero nibura iyi ndwara turavuga ko yayikize cyangwa se abandi bantu bakwiriye kumufatiraho urugero. Idamange ntabwo ari populaire kuri YouTube, ndizera ko azaba populaire agakomeza akigisha ubutumwa agakangura n'abandi banyarwanda akarengana kanyu umunsi. Ntabwo ari ngombwa nguze kuvuga kanjye, ariko ni nacyo dusaba abanyarwanda buri kenshi buri gihe cyose, vuga kawe bizaba bihagije. Uzagira abandi bantu utera ubugabo, uzagira abandi bantu utera akanyabugabo, noneho nabo bavuze bati nanjye ibyanjye mbivuge. Ibyabereye Kangondo n'urugero rwiza, ariko u Rwanda rutuwe na miliyoni 11 zirengana buri munsi, zifatirwa ibyemezo kare yakageni. Umuntu umwe nubwo ari mwiza akaba afite YouTube nabyo itaragera kuri benshi, Karasira Aimable akaba agerageza n'abandi nkabo ngabo, ariko ntabwo miliyoni 11 biba bihagije kugira ngo leta ihindure. Erega si ngombwa kuyikuraho no kuyisaba kugira ibyihindura. Yvonne Damange rero yabaye yateye ikirenge, yavuze nk'uko mbivuga ntabwo aratangira gukurikirwa na benshi abantu, twizere ko azakomeza gukurikirwa na benshi kuko amagambo yavuze arayavugira benshi, bimubaho ibibahera mu banyarwanda nubwo ari n'ibye gusa aravuga muri rusange. Nitwivugira leta ntabwo nta yandi mahitamo izaba afite. Ibi turaza kubigarukaho mu kanya. COVID ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byabaye bakavuga ko ngo uyu munsi bongereye guma mu rugo igihe kindi iminsi 5 kugera ku itariki ya 7. Ibindi byemezo bishyashya bizatangira mu kwezi nako muri uku kwezi ariko tariki ya 8. Rekanze mbabwire ubwenge buke cyangwa se imitekereze mike cyangwa itanabaho y'iriya leta. Wowe uravuga ngo uzahindura grace period, uzahindura nako ngo uzahindura, uzafata hari ibyemezo uzafata, ariko ukavuga ngo ugiye gushyiraho grace period, ugiye noneho ngo gukurikiza urategura abantu ngo ko bazatangira koroherezwa mu gihe kizaza. Koroherezwa nibyo utegura? Ntabwo ushobora kunsobanurira logique aho ngaho. Ntabwo ushobora kuvuga ngo kubera ko ugiye korohereza abantu noneho ngo mbahaye igihe cyo kwitegura ko ngiye kuborohereza. Nabwo ari byo, ahubwo ubaha igihe cyo kwitegura yuko ubaha igihe cyo kwitegura ko ibintu bigiye gukomera, mujye guhaha, mugure ibintu by'ingenzi, mugure ibintu nkenerwa mushobora kuzashaka mukabibura mu gihe muzaba muri mu kato cyangwa muzaba mwafatiye ibyemezo bidasanzwe. Ntabwo ushyiraho abantu gahunda yo kuborohereza ngo kugira ngo nako ngo ubahe ngo grace period, ubahe igihe cyo kwitegura ko ngiye kugabanya restrictions. Ntabwo bibaho, ntabwo biriya bintu bibaho, ntabwo ushobora no kubyumva no kubisobanura. Ahangaha kuri radio sinshobora kubisobanura ukuntu uvuga uti okay gahunda ni ukuzabagabanyiriza. Ese COVID ko atari umuntu ngo mwavuganye uzi none ku itariki ya 8 izaba yagiye hasi, niba atari ukwirega ngo uvuge ko noneho bya bindi ari imitwe ubikora kubera inyungu za politiki, ushobora kumbwira gute ko uzi uko bizabyifashe ku itariki ya 8? Uzi ute ko noneho itaba itazaba yabaye nyinshi cyane kurenza iyo dufite uyu munsi, keretse niba hari box wayifungiranyemo ukabuzi ko noneho aho uzagenda uyiwithdrawing uyivetira aho wayijyanye? Ntabwo bishoboka. Reka nze mbabwire, nshobora gukora ikiganiro cy'isaha imwe, amasaha abiri cyangwa atatu ashingiye kuri yakira cyemezo cy'abaminisitiri cyo kuvuga ngo tuzagabanya restriction za COVID, tubahaye iminsi 5 yo kubyitegura. Ese ndiho ndabivuga mukabyumva uko jyewe mbyumva? Ntabwo mbyumva. Tubahaye iminsi 5 yo kwitegura kugira ngo tugabanye, mutangire mujye guhaha mubyitegure. Bizageza mu itariki 8 ibyemezo bihari, twabyongereye indi minsi 5 kugira ngo noneho tariki 8 dutangire hajyeho izindi ngamba nshyashya. Really? Uretse nyine kwerekana ko ntacyo witayeho ku buzima bw'umunyarwanda.
ariko nta logique ari navuze nise iriya namiri nk'aba ministre 20 n'abandi bicaye n'aba ministre ba secrétaire d'état n'abandi bantu bayitumirwa mafite ibigo bikomeye byigenga biri ku rwego rwa ministere eske nta mumwe nta numwe uvuga uti ibi bintu se bifite iyihe connexion relation bifitanye ni iyihe hari ikindi kintu cyantangaje muri ibintu bya covid reka mbiveho kuko birababaje cyane ntabwo nzi ko nabisobanura ariko reka banze bisubiremo uko mbyumva inama yemeje ko izi ngamba zo kuguma mu rugo izazivanaho ku itariki 8 covid ntabwo ari intambara ntabwo ari ceasefire cesselefe uzaba wakoze ntabwo ari umuntu mwavuganya akubwira ati nzaba navuye muri biriya birindiro ntabwo ushobora kumbwira ukuntu uvuga uti ejo bundi ku itariki 8 nibwo tuzasubira kugabanya izi mbogamizi uvugira kuri covid utahanye nayo gahunda ariko ku rundi ruhande iyo uvuga uti ngiye gufata ibyemezo bikakaye bihambaye kubera yuko covid irikomeza guca ibintu katuza kuzagenda ariko mbere yo gufata ibyemezo bihambaye cyangwa se bikakaye ku banyarwanda ndagira ngo mbanze mbahe igihe cy'iminsi 5 noneho mutangire muhahe mubike mu nzu abagura imiti muyigure abagura ibyo kurya mubigure abagura ababika abari basanzwe bajya gufata imiti imara icyumweru mufati igihe kinini ibyo birumvikana hari igihe usoma ibintu by'igemezo ya minisitiri ukavuga uti yenda babicuritse cyangwa se babinabisomye nabi ariko inzego z'umutekano iyo zihita zijya mu muhanda zikavuga ati byongerewe bigakurikiza nk'uko byabikurikije ntabwo ushobora kumbwira logique irimo bavuze rero ko bazagabanya ku itariki ya 8 ubuzima bugatangira bakoroshya gakeya ariko kimwe kindi ntashoboye gusobanukirwa ntashaka ko yena ntindaho kubera ko nta n'ikindi making a sense muri biriya byemezo ni uburyo bavuze bati amashuri mu mujyi wa Kigali azaguma afunze yose arayigenga araya prive ariko araya public ariko ayo hanze ya Kigali yo akazakomeza agakora mu turere n'ahandi uturere ntabwo tuzagendererana ariko naho reka mbabaze ni iki gituma nako public yenda prive nabyumva bo barigenga bafite ubundi kuntu babikora ariko amashuri ya leta batanga ikizamini bakagitangira rimwe bafite programme ya leta mu gihugu cyose umbwira gute ko amashuri amwe akomeza kwiga andi agahagarara ese igihe cyo gukora ibizamini kigera bamwe bazategereza abandi bavuge bati reka tubanze natwe tugereho mwari mugejeje ibyo bintu rero sindimo kubyumva nababwiye ntabwo ari cyo kintu cyonyine ntumva muri ziriya gahunda za leta hari byinshi cyane ntajya numva ndetse udashobora gusobanura nkibaza gusa bicaye muri iriya nama bambaye amakoti baje mu bimodoka bya rutura baje bafungurirwa imiryango baje bafite za climatiseur mu modoka air conditioning mu modoka zabo kombe k'icyayi imbere yabo nubwo ari kuri internet uyu munsi ariko nimubifate muri real life umugani bakaza ugafata ibyemezo utavuga uti kubera ko impamvu zinizi twavuganye cyangwa se twasanze imibare irimo kumanuka kandi twizeye tudashidikanya ku itariki 8 izabyamanutse tuzafata izi ngamba zikurikira nta nubwo uvuze uti tuzagaruka turebe uko bimeze ku itariki 8 nubwo tutabishaka ibyo kubyumva ariko nigishaka kwereka ko bafite ikimwaro cyo kwivana mu gihugu ati twakoze amahano ariko kubera ko twacyashwe n'abandi bantu no hirya no hino ntabwo dushaka kwerekana ko ibyo twakoze twari tudafite inama cyangwa twabikoze twirengagije ibi n'ibi reka twifate nk'aho ibyo twakoze byari bifite ishingiro ndetse tunabigaragaze twongeraho indi minsi 5 reka nicyo bakoze ntabwo ari ukubera ko hari isano bifite reka rero mbabwire ibi nabivuga nko nabivuze nkamara
sabiri nitonganya umugani w'abamwe reka nze ngaruke ku nsanganyamatsiko nkuru y'iki kiganiro mbere yuko ariko nyigarukaho kuko ikigano nagihariye iriya birabikwari umunyekongo yavuze mu bintu bimwe iyo ministri iyo nama ya ministri iriya kiriya kimina niba ariko nacyita bagiye guterana uyu munsi baka mumbabarire reka ndabizi ko bamwe bavuga ngo rimwe na rimwe tugomba gukoresha diplomasi tugomba fura muri ibi bintu nahoze nisegura ejo bundi uku ntajya nibuka izina rya Nyirakigage neza ariko nkavuga ntariko harya ubundi mwibukire iki ko ari araga ari papeti yicaye hariya muri ya ntebe ni ngombwa ngo nibuke izina nyaryo rya perezida wa sena irya perezida wa Assemblée Nationale iry'umukuru w'urukiko rw'ikirenga bamaze iki ku muntu bateretse hariya nk'agatenesi nk'akantu washyira hariya kakadahumeka ukavuga uti ni nk'uwo wafata akantu ugashyira hariya urumva ntabwo nshobora kwirenganya cyangwa se ngo mvuge ngo umuntu namuhaye ngo nta gaciro namuhaye ntabwo nkwiriye kumuha kare akazi gafite inshingano zanditse mu gitabo izo bita job responsibilities izo cyangwa mu cyifaransa wakwita attribution ugomba kuba ukurikiza ariko niba wowe waremeye kivanamo ubumuntu bwawe ukajya wumva gusa kuzakurikiza icyo Kagame yavuze icyo banyiramunge yategetse icyo Ange Kagame yifuza nukambwire ngo ariko ngo umukuru ngo wa parlement ngo ntabwo ngo ujya kuvuga ngo nyakubahwa ngo nyakubahwa ngo donatira ngo nibi noya nicyo kinatwishe nk'abanyarwanda cyaho umuntu azakagukandagira ku gakanu akakwereka ibintu bitabaho akakwereka ko ibintu ugomba kubyakira udakwiriye kubyakira kandi ukabyemera reka ngaruke kuri ibimwe muri iyo nama ngirwa nama y'abaminisitiri yateranye ikemeza ikavuga ko Alexander Professor Alexander Byambabaje yagizwe umuyobozi mukuru wungirije wa UNR wa Université Nationale y'u Rwanda kaminuza y'u Rwanda reka mbanze nsubire inyuma gatoya kuri Alexandre Byambabaje abantu bamwe bashobora kuba henda bavuga bati suriya bashyizeho ninde hari nk'abantu biga batanamunsi ni umuntu umaze igihe kinini cyane muri politike y'u Rwanda cyane cyane urubyiruko bamwe bashobora kuba batamunsi bivugwa ko kuva yabaho aho yatangiye kujya muri politike ari umunyamuryango wa PSD ni ishyaka rya Biruta akaba yarize i Butare yize muri hanze muri Canada yiga mu Bufaransa yigishije Butare banza n'uyu munsi ndareho yarakigisha ariko ayo siyo mateka yatuma tumuvuga ngaha kuri Radio TM amateka ye muri politike cyangwa se muri ingoma ya FPR inkotanyi yabaye umunyamabanga mukuru wa Ministeri y'uburezi aba ndetse na Ministeri w'ubucuruzi impamvu ibyo ngombwa ni ibihe rero nuko igihe yari ministeri w'ubucuruzi yigeze kuvanwa kuri uwo mwanya batakimushaka yenda kubera nyine urabizi ko hari mu gihe cyane cyane intambara za Kongo zari zimeze nabi harimo amafaranga amazabu n'ibindi bashakaga umuntu wabo bahashyira kubera umuntu wabo iyo mbivuze ndavuga umuntu w'umukadre wa FPR wizewe kugira ngo bafashe traffic y'ibintu byinshi bakoraga muri icyo gihe ari amakawa yibwe muri Kongo ari ibyaye byibwe muri Kongo ari za gasigereti zibwe muri Kongo za zahabu n'ibindi ministre icyo gihe bamuvanaho kubera ko bashaka gukomeza gukora administration bari bazi ko bamukeneye muri ako kazi bamuvana ku mwanya wa ministre batanga n'itangazo ko yasimbuwe ariko bamugira uwungirije cyangwa se bamukira bamuha position munsi kuri ministere yayoboye s'il vous plaît ministere yayoboye bashaka ko ayibamo noneho umukozi usanzwe nta cyaha yakoze nta myitwarire mibi bavuga gusa kubera ko bashakaga umuntu undi hejuru uzajya ufata ibyemezo ntabwo ndi bukonfirme uwariwe bashyiragaho icyo gihe ariko ndibaza ko ari Musoni James ariwe bashyiragaho icyo gihe yavuye muri Rwanda Revenue muri ya ofisi yo mujye kubya by'imibiro by'imisoro bagira ngo ni nawe wagiye kuba ministre w'ubucuruzi ariko bashakaga kuko nababwiye uburyo bazajya banyuruza iriya traffic ya biriya bintu banyuruzaga muri Congo
arabyanga kuba akiriho n'inyongezo yanga kuba nubwo ibyo tangazo ryabaye ariko yanga kuba ministre nako yanga gukora imirimo yo munsi ya ministre sinzi niba hari wababwiye ati ibyo ntibibaho sinzi impamvu batamwishe cyangwa bamuhimukira icyo gihe akaba ari umukwe witwa Munyagasheke Isaac Munyagasheke Isaac bavuga ko yari umuparmehutu ndetse akaba afite umwana w'umunyagasheke umwana witwa Munyaneza Désiré bavuga ko afungiwe ibyaha bya genocide muri Canada ndetse Alexandre Byambabaje bakomeje kujya bamugera amajanja igihe kinini cyane bashaka no kumushyiraho genocide ariko babura aho bamuhera babura ibyaha babura n'abamushinja kugeza uyu munsi rero akaba yaragikomeje kwikorera imirimo bwite yo kwigisha ukuntu bamwibutse bakamushyira hariya muri iriya ministeri nako muri mu burezi nubwo yari asanzwe n'ubundi ari umurezi yenda ashobora kuba yarakomprenze akavuga ati n'ubundi ndabyikundira nibyo ashaka gukora nibyo ntazi bamugize umuyobozi mukuru wungirije byasohotse muri iriya nama y'abaminisitiri mu tuntu tumwe bajya bavuga nubwo tudafite yenda amatariki nyayo yavuze yakoze mu gihe yari yavugaga akarengane kaba mu Rwanda nuko yigeze kuvuga ngo reka mbi paraphrasing ni nko kuvuga ngo wirukana umugabo cyeruka mu rugo donc ariko magambo bavuga ko yavuze ko isafuriya iyo uyipfundikiye cyane wanze ugacanira umuriro ugakomeza ugacanira ugacanira ntuyisigira umwuka ntusigira umwuka usohoka iraturika cyangwa se wa mufuniko urasimbuka ibyo rero uyu munsi murabibona mu Rwanda banza yarabivuze nk'umufilozofe uyu munsi niko bimeze ndizera nashidikanya ko uko yari ahagaze kera n'uyu munsi ariko agihagaze yenda atazaba ingaruzwa mahito reka nk'uko nabasezeraniye mu kanya rero ngiye ku insanganyamatsiko aho ngiye kubumvisha iriya discours yuriya mu Nyekongo n'introduza cyangwa mpa umwanya bwana ni Pasteur Habimana wakoze reaction nawe kuri ya discours ni mu kanya rero reka navuganye nawe kare ndaza kumwumvisha mu kanya katarambiranye Jacques Mukunga Sefu du barreau de Lubumbashi sur un nouveau sujet. La neutralité est-il une forme de lâcheté par la positive? Nkuko rero nabibabwiye uyu ni Jacques Mukunga Sefu mu avoka i Lubumbashi ariko aha yavugiye discours ni Geneve avuga ko kutagira uruhande kwitwa kubeshya ko ntaho ubogamiye ari ubugwari ndetse nini kinyoma reka mu mwiyumvire muri discours y'Igifaransa ubwo turaza kugaruka mu kanya Place à Jacques Mukunga Sefu du barreau de Lubumbashi sur un nouveau sujet la neutralité est-il une forme de lâcheté par la positive Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs La neutralité est-elle une forme de lâcheté?
Sans blague, ce sujet n'est pas une blague. Car c'est du procès de la neutralité qu'il s'agit, procès ardu s'il en est. Aussi, il me semble que cette audience eût dû se tenir ailleurs, plutôt qu'à Lausanne, ici, sur le territoire suisse. Cette Suisse altière qui aura fait de sa neutralité bicentenaire une religion d'État. Il y aurait tout lieu d'ordonner le renvoi de juridiction pour cause de sûreté publique. Mais passons. Honorable juré, commençons par dissiper tout malentendu sur le sujet et voyons en quoi le neutre diffère à la fois de l'éclectique et du partisan. En effet, devant une problématique donnée, le partisan assume ou la thèse ou l'antithèse. L'éclectique se situe à califourchon sur la thèse et sur l'antithèse dont il tire une synthèse, alors que le neutre, lui, se refuse de prendre parti, ni pour la thèse, ni pour l'antithèse, ni pour la synthèse. Ni pour l'un, ni pour l'autre des deux antagonistes, ni pour Césaire, ni pour Senghor, ni pour Voltaire, ni pour Rousseau, ni pour ni contre l'avortement, ni pour ni contre la peine de mort. Et pour être contemporain, le neutre n'est ni pour le grand Barça, ni pour l'autre équipe. Je sais, oui, je sais. On nous a vanté 1000 vertus de la neutralité. On a répandu que la neutralité serait la sagesse de la prudence, ou la prudence de la sagesse. Que la neutralité préserverait de la vengeance, de l'affrontement, qu'elle garantirait la paix républicaine. On a même soutenu que la neutralité serait gage de crédibilité. Mais non, ce n'est là qu'une péroraison tonitruante. À dire vrai, Dieu sait que toute neutralité cache une lâcheté qui a honte à s'avouer. La neutralité, c'est de la lâcheté. Est-il besoin de le prouver? En fait, vous le savez bien autant que moi. La raison humaine est jugement et le cœur humain est parti pris. Il en résulte qu'aussitôt qu'éclairé par les données d'un débat ou d'un conflit humain, on ne peut pas ne pas prendre parti. La neutralité donc, si tant est qu'il soit possible d'être neutre, la neutralité, dis-je, n'est qu'une posture d'imposteur, adoptée pour le besoin de la cause ou pour la cause du besoin. Un leurre, une ruse. Et Pierre Billon a eu tant raison d'affirmer que la neutralité est une chose qu'on trouve dans les discours, pas dans le cœur des gens. Dès lors, si s'interdire de clamer tout haut ses convictions par peur d'en subir les conséquences n'est pas de la lâcheté, si s'interdire l'action par crainte de représailles n'est pas de la lâcheté, si, mais enfin, voir l'injustice et passer son chemin n'est pas de la lâcheté, admettez au moins, admettez néanmoins que cela y ressemble beaucoup. Non, jamais. Jamais. La neutralité n'est pas une vertu. Des individus aux États, elle reste une veulerie. Et quoi? Un ami qui a fait vœu de ne jamais prendre parti pour personne. Non, merci. Et en quoi serait-il donc mon ami, lui qui ne porterait pas sa part de mon malheur? Que la neutralité nous préserve du chaos de l'affrontement. Oui, j'entends bien. Autant heureusement qu'elle permette à l'injustice de prospérer. Voir la Shoah, l'apartheid, la ségrégation raciale, la xénophobie, l'esclavage sexuel, des avocats emprisonnés, des millions de morts et des viols à l'est du Congo, mon pays, la République très très démocratique du Congo. Mais oui, voir tout cela et passer son chemin. Ah oui, mais c'est cela l'héroïsme de la neutralité.
Et dire que la paix perpétuelle de certains est à ce prix, comme si au-delà de la patrie, il n'y avait pas l'humanité. Vous savez, un régime qui opprime son peuple aurait tout à gagner que des États tiers demeurassent neutres au conflit. Mais Desmond Tutu considère avec raison que si vous êtes neutre dans les situations d'injustice, vous avez choisi le côté de l'oppresseur. Car la neutralité aide l'oppresseur, jamais la victime. Alors, on m'objecterait volontiers que la neutralité nous aurait épargné l'enfer libyen, l'Irak, l'Afghanistan, le Darfour, les migrants. Certes, mais comprenez-moi bien, si je conçois que l'indifférence et l'inaction qu'implique la neutralité sont funestes, je n'applaudis pas pour autant des interventions arbitraires, dictées par des convictions parfois insincères. Et encore, toute parturition d'un monde nouveau n'est-elle pas douloureuse? 620 000 soldats tombèrent sur le champ de bataille durant la guerre de sécession qui déchira l'Amérique de Lincoln. Mais il y avait un message de justice dans le crépitement de chaque balle tirée durant cette guerre-là. Oui, ces crépitements d'obus étaient autant de voix qui s'élevaient en cœur pour rappeler, si besoin en était encore, que tous les hommes naissent libres et égaux en dignité et en droit, les Noirs aussi. La neutralité, c'est un leurre. Tenez, le géant d'Asie a promis d'être de toute neutralité, sapristi, une aubaine pour les ratelés du Gondwana qui jubilent et rendent grâce aux descendants de Mao d'avoir des droits de l'homme, une vision aussi grande que leur taille. Mais ne vous y méprenez pas. Pékin se tait parce que Mao est à table, la table de Mendeleïev. Et en Afrique, lui dit-on, il est impoli de parler quand on mange et mal poli de jaser la bouche pleine. La neutralité a engendré la langue de bois, ce patois des politiques et des technocrates irrésolus, des lâches qui effraient l'opinion publique. Ils disent aux uns, vous avez raison, et aux autres, vous n'avez pas tort. Mais je veux dire, il est honteux d'être sans honte. Est-ce cela la politique? Voilà, mesdames et messieurs, il ne me reste plus rien à prouver. Oh, que si! Vous rappelez que Dieu même a en horreur la neutralité. Ainsi, parce que tu es tiède, et que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai, déclare-t-il. Voilà, mesdames et messieurs, la preuve est faite. Maintenant, laissez-moi vous dire que j'ai un rêve. Moi aussi, bien sûr, n'ayant pas le monopole du sommeil, Martin Luther King ne peut avoir celui du rêve. J'ai fait un rêve, et mon rêve le voici. Et si ce 33e congrès de la CIB était celui de la rencontre de chaque avocat avec sa cause humaniste, l'idéal pour lequel il devrait désormais vivre, et même mourir s'il le faut. Et quittez la tranquillité de votre neutralité. Pour les avocats dignes de la robe qu'ils portent, disait Jacques Izorni, il n'y a que le grand combat, avec tous ses dangers et tous ses risques, car un avocat sans histoire n'est pas un avocat. C'est tout au plus un fonctionnaire de la justice qui fait ses heures de justice et les vend le mieux qu'il peut. «
quittez le confort de votre neutralité et descendez dans l'arène, vous mêlez des choses qui ne vous regardent pas. L'humanité vous en saura bien gré. Comme Zola pour Dreyfus, accusé. Comme Voltaire, donnez à graver cet épitaphe, il défendit Calas. Comme Sartre, Che Guevara, soyez de tous les combats. Comme Mandela, quittez votre robe d'avocat s'il le faut et allez vers le large. Et comme Vergès, sauvez Jamila et épousez-la. Indignez-vous. Engagez-vous. Car celui qui n'est pas dégoûté par ce qui est dégoûtant est encore plus dégoûtant que ceux qui ne le dégoûtent pas. Yavuze ntabwo ari by'abakongomani bya sosiyete muri rusange, ibintu byo kuvuga ngo nta ruhande ubogamiyemo, ngo ushaka kwigira mwiza ko ntaho ubogamiye. Reka ngaruke ku Banyarwanda bene wacu, birababaje cyane ko turiho tuvuga muri aya mezi, aho tugiye kongera kwibuka Kizito Mihigo. Abanyarwanda ntabwo ari wenyine nzi wazize amaherere, ariko Abanyarwanda benshi bavuze yuko bamushyigikiye, bashyigikiye urukundo rwe, bashyigikiye advocacy uko yaharaniraga, yavugiraga Abanyarwanda yigisha urukundo, ashaka sosiyete y'abantu bakundana, bihanganirana, bumva akababaro ka mugenzi wabo. Ariko ubirebye nko mu gihugu imbere, abantu benshi bacuranze babyinnye indirimbo ze, batambye indirimbo ze, abagiye bajya mu bitaramo bye bizihiwe, aho yasengeye bamwakiraga nk'umwami. Icyo gihe nta muntu wigeze na rimwe yamagana ibyabaye kuri Kizito Mihigo. Reka nirengagize Rwigara na Paul kuko yapfuye kera, ashize igihe nabwo ari kera cyane, ariko nawe uburyo yapfuye n'ibyo yakoze muri mu itorero ry'abadivantisti, mu bantu b'abantu yaba yaragiriye neza, nabo babanzaga kureba, barebeye ku ruhande bakarebana ku jisho, imanza zikabaho, hakajyaho abantu b'abanyamakuru, hakajyaho abantu babandi yenda batigeze bamwumvaga cyangwa se batari abantu bari basangiye, batari abantu bahanye ukuboko, batari abantu bigeze bamwegera ngo bamenye uwo ari we. Abamenye uwo ari we bari bazora uwo yagiriye akamaro, ntabwo bigeze bagira ikintu bavuga, ntibigeze bumva akababaro kuwo bagiriye neza, cyangwa se kuwo bitaga inshuti, uwo bitaga mugenzi wabo, mucuruzi n'abandi. Ariko nkuko navuze, kambyirengagize, kamfate Kizito rero, ufata kuri Yobokamana n'indirimbo ze zose, niho yari yaraziganishije urukundo, ubumuntu ku bana. Ariko igihe yavugaga bamwe barariraga, abandi bakagenda n'amaguru kugira ngo ajye kumwumva, igihe byabaye bamwishe, reka tuvuge ko nawe uvuga uti sinzi uburyo yapfuye, nta wigeze yamagana ikintu nka kiriya. Twarebye ku ruhande, abantu bagiye bareba ku ruhande bararebana, bazi ukuri, biriya bintu nibyo uyu munyekongo avuga. Ahantu Desmond yavuze ibya Desmond Tutu, aravuga ati we yavuze ko ufite neutralite aba ari ikigwari, gusa avuga ko nta muntu udafite uruhande, udafite uruhande mu gihe injustice irimo ikorerwa Abanyarwanda, nuko ari ku ruhande rwa FPR. Ntabwo ari uko adafite uruhande. Amasengero yigisha urukundo, iyo urukundo rubuze hakaza urwangano mu bantu, ugaceceka,
ntugire ikintu uvuga ariko ejo ugasubira ku cyumweru mu isabato se umusigiti ukongera ukigisha urukundo ibyo bintu ni ibiki jyewe ndi mu bantu bakeya cyangwa benshi bavuze ngo mu bintu Kagame yakoze mu Rwanda singire numve ko abantu ngo numve ngo hari ngize sympathy hari impuwe mbagiriye harimo kungi nsengero nyinshi cyane biriya bintu ntabwo nigeze mvuga ko ari ubuhubutsi cyangwa se ari nubwo yabikoze yenda we ku giti cyahubutse ariko ndakurahiye ko urebye agaciro ka ziriya nsengero mu Rwanda wavuga uti icyo zari zaragiriyeho yenda cyararangiye zaragakoze kuko ntushobora kuzibona zubaka amazu y'amacumbi y'abantu b'abakene nk'abariya abantu bo muri Kangondo ntushobora kubona bakora ibindi bintu birimo ubutabazi ibyo se wambwira ko harya ubundi wamurenganyiza iki kuri iki kibazo rero naganiriye na Pasteur Jean-Claude Habimana reka wumve nawe uko uruhare uko yabyakiriye cyangwa se yakiriye iri jambo ry'uyu mukongomani ndagusubije Bwana Jean Paul urakoze kumpa ijambo kansoze n'abanyarwanda badukurikiye abanyarwanda n'abanyarwanda kazi aho muri hose mu gihugu imbere no hanze yacyo abakurikiye ikiganiro uyu munsi n'abazagikurikira ubutaha mwese ndabaramukije amahoro y'Imana abane namwe ni Jean Claude Habimana ubaramutsa ndatangira ku ijambo nkunda Martin Luther King Jr. Ijambo cyangwa se kote ye yavuze mu cyongereza ariko ndekanze uvuge mu kinyarwanda yavuze ngo kwiherezo ntabwo tuzibuka amagambo y'abanzi bacu ahubwo tuzibuka guceceka kw'inshuti zacu aya ni amagambo akomeye cyane amagambo y'abanzi abayumvikana abazwi n'umwanzi kandi ubumuzi nuko ameze nibyo atekereza nuko ateye ariko guceceka kw'inshuti mu gihe cy'akaga aho uri mu byago cyangwa turi mu byago mu gihe abantu bari muri struggle mu gihe abantu barimo guharanira uburenganzira guharanira demokarasi guharanira amahoro asesuye n'ubutabera abandi bagaceceka nicyo kintu cyonyine abantu bazibuka ku iherezo abanyarwanda twaye dukwiye kwigira ku mateka yacu ubwacu arahagije kwerekana ko guceceka mu bibazo cyangwa kwirengagiza cyangwa kwigira utagira habogamiye mu bibazo kandi hari ibyago rusange by'igihugu ukamera nkaho utabibonye cyangwa utabibona cyangwa utabyumva ukabirenza amaso no gufatanya cyabo ukomeye cyane iyo tugenekeranyije mu Rwanda mu kinyarwanda tubona ko ari uburyarya ariko noneho ibi byo ntago ari uburyarya mu buryarya bw'abanyarwanda dusanganywe ahubwo harimo ubugome bwo kubona umuturanyi wawe atakamba atabaza ariwe wagombye kumutabara ukamera nkaho utabibonye ubwo ni ubugome ndengakamere hari icyo umuntu yagombye gukora mu gihe abaturanyi mu gihe abavandimwe mu gihe igihugu kiri mu kaga biba biri mu nshingano z'umunyarwanda wese mu kugira icyo akora kugira ngo igihugu kive mu kaga reka tujye mu banyamadini tujye mu bayobozi tujye mu bategetsi tujye mu bantu bajijutse abantu bajijutse nabone ikibazo gikomeye mu Rwanda kubera yuko ubwonko bw'abanyarwanda bizwi ko bajijutse umuntu asigaye areba akumirwa gusa n'agahinda kubona ko umuntu yize akaminuza akiga amategeko ariko wareba ibintu bakora bari no mu myanya y'ubuyobozi imyanya ifata ibyemezo wareba uko imanza zicibwa wareba uko bayitegeka igihugu bari mu nzego z'ubutegetsi
wari uko bafata barubanda wari amategeko ashirwaho akandamiza abaturage wari babasenyerwa wari babicwa wari babafungwa bazira kamama wari babahunga igihugu ukibaza uti abanyarwanda twese twarapfuye nabi dupfa duhagaze ku buryo nta n'umwe ushobora kuvuga kibi ko gihari n'ikibi cyakozwe bikananirana kukivuga turi mu bihe igihe cyose tuba twibuka amateka y'igihugu cyacu ariko hari uburyo bwo kuvuga ngo twagira dute kugira ngo dukumire ibyabaye ntibyongere kuba ntago bifashwa rero n'umuntu ucecetse ntago bifashwa n'umuntu urebera bisaba guhagarara umuntu agafata kamwe cyangwa akamesa kamwe Bibiliya irabitubwira neza byahishuye ibice bitatu umurongo wa 14 tuhasanga urwandiko rwa 7 rwandikiwe itorero ryo muri Aziya ryitwa Laodikiya reka nwenda nsome ayo magambo nihuse ngo handikire marayika w'itorero rya Laodikiya uti uwita men umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri inkomoko y'iby'Imana yaremye aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe konje kandi ntubire iyaba ari ukonje cyangwa ari ubize nuko rero kuko urakazu yazi udakonje ntubire ngiye gukuruka kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa ngo dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda ubona uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke Imana idufashe cyane itorero rya Laodikiya nabo bari bameze gutyo ngo bari abantu ngo batagira aho babogamiye badakonje batabize batari mu bintu batanabirimo batabinaba hari ukuntu umuntu aba mu bintu ntanabibemo ugasanga akaguru kamwe kari hariya kandi kari hariya ibibazo byo mu Rwanda uko tubizi uko tubibona impfu za hato na hato uburirwa irengero rya hato na hato uko ubutegetsi butegekesha igitugu turayibona biratugeraho bikagera ku baturage bikagera no kuri muntu wese nabo bategetsi bitwa ko ngo bari mu myanya y'ubwo buyobozi nabo birabageraho bakabona ko ubwo butegetsi bubabangamiye n'ubwo barimo ariko akabura n'umuntu n'umwe uvuga ati ibi ntibigenda neza ahubwo bigaharirwa Madame Victoire Ingabire bigaharirwa Ntaganda Bernard bigaharirwa abanyamakuru bigaharirwa ba Emabre Karasira ba Barafinda Sekikubo Fred bikaharirwa ba Diane Rwigara bikumvikana ko hari abantu baraho umwe babiri batatu ngo batavuga rumwe na leta batishimira iterambere batishimira iki abandi bakaba baraho bacicitse miliyoni zingahe ziraho zicicitse zibona ibyo bibazo zibona ako kaga zibona ibyo byago ariko nta n'umwe ushobora kuvuga ngo ubwo nibwo bwenge abanyamadini bo rwose bo bari hanyuma y'abandi nkunda kuvuga ko na genocide yo mu Rwanda ya 1994 yabaye kubera uruhare runini rw'amadini uruhare rw'amadini hariya byerekanye ko imbaraga zo kwemera Imana no kwigisha iyobokamana mu Rwanda byari byo ku munwa gusa ntago ari byo mu bikorwa na n'iyo munsi rero nibyo bimo kubaho abanyamadini baraho bariyongere noneho bone na benshi ubu amadini ni menshi abitwa ngo n'abakozi b'Imana ni benshi abihaye Imana ni benshi inzego zose ariko ibyo
byaha birimo gukorwa mu Rwanda bikorwa n'ubutegetsi buriho cyane cyane cyaha cyo kumena amaraso y'inzira karengane abanyarwanda bashiriye kwicumu bicwa na leta ariko akabura n'abanyamadini bashobora guhagarara bati mureke kwica amategeko icumi y'Imana twese turayazi tuzi bibiliya Imana nidufashe rero ngiye cyo navuga nuko abanyarwanda kuba badashyushye kandi badakonje ni ikibazo kandi ni icyaha kuko n'Imana iravuga ngo ngiye gukuruka nuvuga ngo rero kutavuga kwawe kutamagana ikibi kwawe kudatabara bagenzi bawe kutavuga ibitagenda ntago bivuze yuko ubaye umutagatifu nkuko benshi mu byibeshya ngo ni ukumenya ubwenge nk'Imana yabahaye ubwenge ngo mubukoreshe ubwenge bwo guceceka abantu bapfa ubwenge bwo guceceka abantu basenyerwa ubwenge bwo guceceka babambara amasambu n'ubutaka mutuyeho ubwenge bwo guceceka abantu bameneshwa bagahunga igihugu ubwenge bwo guceceka mubona amahano arimo ategurwa abanyarwanda mukwiriye kumenya yuko igihe cyo kuvuga ari iki no kwamagana ikiba ari iki kwamagana ingengabitekerezo ziri mu bayobozi kwigisha amacakubiri mu bayobozi bigisha urubyiruko murabizi neza uko abanyarwanda barimo kwigishwa amacakubiri hari ingengabitekerezo ya jenoside irimo gutegurwa kubwira abana b'abatutsi kabwira ko abana b'abahutu bagomba gusaba imbabazi mu byaha bya base na basekuruza bakoze mu izina ry'ubwoko bw'iwabo iyi ni ingengabitekerezo ikomeye cyane irimo kandi ihembera amacakubiri akomeye ashobora kugeza no kuri jenoside yindi uyu murage w'abo bategetsi barimo gukoraga urubyiruko kutawamagana ni ikibazo gikomeye warangiza ngo ntaguvuga ngo ntawubogamiye abanyarwanda bakwiye kumenya ko baceceka guceceka ari ugufatanya icyaha n'ubutegetsi buriho burimo kwangiza abaturage kandi iyo biza kuba byarabaye na byiza tukavuga turi benshi tukamagana ikibi turi benshi aharaho Kizito Mihigo ntaba yarishwe aharaho Rwigara Sinapon ntiyari kwicwa aharaho Gasakwe ntiyari kwicwa aharaho Rwabukamba ntiyari kwicwa aharaho n'abandi bose barimo kwicwa n'ababurirwa irengero ntabwo byari kuba bikiriho aharaho n'amahanga yari kubimenya kare agatabara kare ubu tuba tukiri kumwe n'abo bose batashye batabarutse bishwe urwo gashinyaguro bishwe na leta bazize iki bazize akamama bazize amaherere bazize kubera yuko bashaka ubumwe bw'abanyarwanda ko abantu babana mu mahoro ariko leta iriho ntabwo ishaka abantu babana mu mahoro kubera ko ishaka guhoza abantu ku nkeke kugira ngo ibashe gukomeza kubaho utera abantu ubwoba kugeza ubwo ukomeza kwimvisha abantu ko ari wowe mucunguzi wabo ugomba kuba hagahenge ko guhumeka abandi bati muvane igitugu mu banyarwanda mureke twisanzure abanyarwanda rero dukwiye kumenya yuko dufite uruhare runini cyane mu guceceka no kwirengagiza nkana ibyago biturimo bitubaho ntitubivuge tuba dutize umurindi abatumenesha n'abadukorera ibyo byago nta kintu navuga nababwira ngo abemere Imana muyemere cyangwa se abakoresha shitani muyikorere ariko mwe kujya hagati mureke mwerure mubane n'abicanyi mubabajura nk'abandi hanyuma mugende rwose muzarimbukane nabo cyangwa se mureke twihange ikibi tukirwanye noneho n'Imana iduhejuru izaduhe n'ijuru yuko twarwanyije akarengane ko niyo misiyo y'Imana mwisi no kurwanya ikibi no gukura abantu mu byaha kurwanya icyaha kurwanya icyaha rero ntabwo ari guhumiza ngo hanyuma icyo cyakibe ngo cyangwa kizijyana ni nayo mpamvu n'abavuga butumwa abanyamadini bajya kwigisha abantu mu buryo buhoraho ivanjiri barayisoma ijambo ry'Imana barayisoma barabwiriza igihe cyose kuki badaceceka ngo noneho Imana izabaha agakiza musengere mu ngo zanyu mutire kujya kubwira abantu nkuko muvuga ubutumwa mujya kubwira abantu ibyaha byabo mukwiye no guhera no muri abo bayobozi mubana aho bategetse mukababwira ibyaha byabo
byuko bamena amaraso kandi biganza byabereho amaraso ko nta uzorora kuzajya mu ijuru. Ikindi mugomba kwibuka neza yuko tukiri kuri ubutaka bwo ku isi, iby'abantu bakora hano mu isi tugeraho ingaruka uko byagenda kose. Hanyuma nyuma yo kupfa muri ubu buzima nabwo hari urubanza, ariko tukiye muri ubu buzima hari urubanza rukomeye cyane, kandi buri muntu wese agomba kugeraho ingaruka. Mwitegure rero abategetsi n'abanyamadini, mwiyemeje guceceka ikibi gihari no guceceka ibyago bihari abanyarwanda barimo bashira. Ku iherezo tuzibuka guceceka kwanyu, ariko ntabwo tuzibuka amagambo mabi yabo bategetsi banga abanyarwanda urunuka, ariko tuzibuka mwebwe mwacecetse mu gihe twari turi mu kaga, mwari mufite ubushobozi bwo kutuvugira, mwari mufite ubushobozi bwo guhagarika ikibi no kucyamagana no kukimenyekanisha, ariko mwaracecetse. Icyo gihe rero namwe ni mwebwe tuzaba twibuka yuko mwaduhemukiye. Bwana Jean Paul, nagusubiza ijambo. Ni wowe nshimiye Pasteur Jean-Claude Habimana. Nifuje ko ari wowe uvuga cyane cyane kubijyana n'abanyarwanda muri rusange, ariko by'umwihariko n'abanyamadini, kuko na Bibiliya gitabo cy'Imana kirabayobora gitubwira uko tugomba kwitwara mu bihe nk'ibi ngibi. Ndagira kandi ngo nibutse ko abanyarwanda ari bamwe mu bwoko busenga Imana cyane, busenga cyane, bafite abantu benshi bitwaza Bibiliya, bafite biyandikisha muri afiliyasi y'amadini benshi cyane, ku mubare munini cyane. Ariko amahano yagwiriye igihugu cyacu ya jenoside ntabwo ibyo byayakumiriye cyangwa se byatumye batayakora. N'uyu munsi rero sinzi impamvu dutangazwa no kuvuga ngo abanyarwanda ngo kuki batamagana ikibi, kuki bafata uruhande rw'urenganya, ntibafate uruhande rw'umu victim. Kuri ayo magambo rero ya Pasteur Habimana niho dusoreje ikiganiro cyacu cy'umugoroba. Mugire ibihe byiza na hejo, cyakora mu kiganiro urwatubyaye kikorera ikiganiro gitegurwa na bagenzi bacu mu Burayi muri Europe. Ubwo rero muzagikurikirane muri benshi. Mwari kumwe nanjye Jean Paul Turayishimye muri ikiganiro cy'umugoroba. Tuzongera guhura ejo bundi ku wa kane mu kiganiro uyu munsi, aho nzaba mfitiye umushyitsi w'Imena. Mugire rero ijoro ryiza, abandi mugire ibihe byiza cyangwa se umunsi mwiza naho butaha. Ninde wakirenga giza bo bangana, ninde ubona mahari hari inzira nyayo. Thank you.
tanurunana tubitoza bato mu muco karande tubigeze hambe abashaka intambara barinde rubuta tariki ya mbere ugashyantare cyangwa se ya mbere z'ukwezi kwa kabiri umunsi Leta y'u Rwanda yigira hamwe cyangwa se irebera hamwe intwari ibikorwa by'ubutwari byaranze abanyarwanda ariko nk'uko nabibasezeraniye ubushize cyangwa se mu biganiro byacu byahise mu kiganiro uyu munsi nagomba gukora itohoza ku rupfu rwa Colonel Ndamukunda Simon umukoloneri wishwe ahawe amarozi ndetse yaratwawe yaravanywe mu rugo n'umujenerali witwa Nkubito Eugene ubu rero itohoza twabakore nk'abangira ngo mbasangize ibyarivuyemo ntabwo ryose rirangiye haracyari bice cyane bisigaye ariko harimo ibyinshi muri buze kumenya ntashoboye kubabwira mu biganiro byacu byahise ni mu kanya katarambiranye rero mu gihe cy'amasegonda tari n'umunota turaba tugarutse muri studio noneho duhere kuri uru rupfu nako turahera kuri iki gikorwa cy'ubutwari cyo nibuvugiye akanya gato gusa kubera ko ari umunsi mu Rwanda habaho konje nasionale cyangwa se ikiruhuko abakozi ntibagende turebe iko u Rwanda rwabyitwayemo uyu munsi cyangwa se n'ikindi gihe ariko inkuru nyamukuru akaba ari uko General Nkubito yabereye Ndamukunda Yuda Iskariota akamujyana kuri aho yajyanye bamujyanye kurya ariko akarya amarozi iryo joro akavayo arwaye bugacya agatwarwa ku bitaro ariko gahita apfa uwo munsi wakurikiyeho nta gushidikanya rero ko yarozwe ni mukanya muze mwiyumvire uburyo itohoza ryacu ryabitugaragarije ikaze bakunzi ba radio iteme iki ni kiganiro kigufi cyane kidasanzwe kigiye kugaruka kuri biriya narimaze kubabwira by'abasirikare bamaze bagiye kumarana ariko ari bwo igihugu kivuga ngo kirizihiza ubutwari kirizihiza umunsi w'intwari banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi ku itariki ya mbere gashyantare u Rwanda rwizihiza umunsi rwise uw'intwari ni umunsi wabanje kujya wizihizwa tariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi bawimurira ukwezi kwa mbere z'ukwezi kwa kabiri nabwo tariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri ariko bakanavuga ko impamvu bawimuye ari ukubera ko ku itariki ya mbere ukwakira byatumaga ari umunsi ushobora gusa nkaho ukorwa ari mu rwego rwo kwibuka General Fred Gisa Rwigema wari wubashwe cyane mu nkotanyi ndetse no muri FPR kuruta uko Kagame bamwiyumvamo noneho bigatuma uwo munsi usa nkaho watuma Kagame atagaragara baza kuwimura rero bawushyira ku itariki ya kabiri nako ya mbere z'ukwezi kwa kabiri kugeza uyu munsi abanyarwanda ntibavuga rumwe kwiyimurwa ry'uyu munsi benshi ntibazi n'impamvu wimuwe abakiri batobo ntibazi naho wavuye naho washyizwe ikibazo cy'uyu munsi ni ikibazo gikomeye cyane kuko ni umunsi bigisha ubutwari cyangwa se mu mateka y'u Rwanda hagombye kuba havuga ubutwari ni ikintu gikomeye
ubitwara ni ibikorwa by'indashyikirwa ibikorwa abandi bashobora kwigiraho ibikorwa abantu bashobora guhemberwa kubera ibyiza bakoze cyangwa se ibikorwa bakoze noneho urubyiruko narwo rukabigiraho uyu munsi mu Rwanda bashatse kuha agaciro babishinga premier wahoze ari premier minister Habumuremyi Damien murabizi ko ubu nawe yagiye muri gereza bamwe hari n'abavuze bati yashobora ko yarahise avanwaho kubera ko atigeze ashaka kugira cyangwa se nako atadeclare kiri kuri ku buyobozi bw'icyo gikorwa cyo gushaka intwari z'igihugu atavuze ko Kagame ari intwari atarapfa ari naho bamwe bavugaga baturiya mwanya ukuri kuzajyamo bampura iki kugira ngo ahave ashyize Kagame mu ntwari adapfuye ibyo ariko ntabwo bisaba Habumuremyi wenyine byanakorwa n'abandi benshi cyane cyangwa gusa no kubabwira uretse ko Kagame bashaka kugira ngo yigire inyoni nyinshi nyine ko ari ibintu adashyigikiye intwari iyo bazibuka mu Rwanda bibuka bita ngo imanzi imena n'ingenzi banza ari ibyiciro bitatu bafite kugeza uyu munsi muri ibyo bice harimo ingenzi zirimo n'ababana b'inyange banze kwitandukanya ubwo baterwaga mu ishuri batewe n'abitwaga bacengezi uko leta y'u Rwanda ibivuga ibintu byinshi n'ukuzajya tuvuga ko raporo nk'uko zitangwa na leta y'u Rwanda ariko bakavuga ko batewe nyuma yaho mu bumwe bavugaga bari bahateye harimo n'umusirikare witwaga Ninja icyo gihe bavuga ko ari majoro ubu rero akaba yaratashye ndetse nawe ubu akaba afatwa nk'intwari bintu rero biri contradictory nuko ari izo intwari za Nyange ni intwari ndetse nabo bavuga babateye icyo gihe nabo akaba ari intwari mu Rwanda ariko igishekeje ikintu cyo gukora ubutwari no kubagira ngo abantu ubundi ubutwari iyo buhabaye abantu bagomba kugira za initiative ahangaha turabibona abantu bagenda bagaha ku minsi mikuru bagafata nk'amadendo bagatangira kuyaha abantu badafite ibyo barya bandi bakajya bagatanga ibintu byinshi ku byo bita za Salvation Army ahantu abantu bakura ibintu by'ubufasha cyangwa se bya make by'abatishoboye abantu bakaba intwari kubera ko bigomwe ibintu bakabiha abandi ariko noneho radio na za televiziyo zikabifataho bikabigiraho inkuru zikomeye ubutegetsi bukarekonesa abo bantu urubyiruko rukabibona rukavuga ati iki ni ikintu nanjye numva koko nkwiriye gukora mu Rwanda se ubutwari koko mushaka kumbwira buzatuma umuntu ashaka kuba intwari ni iki murebe niyo miryango y'abo bantu bita intwari fate nk'ubahere ku warwigema ninde mwana w'umunyarwanda bavuga ati ndashaka kuba intwari kugira ngo nzapfe nka rwigema nanjye noneho abo nsize inyuma leta izabamenya leta izamvuga ko ndi intwari leta ntabwo izatuma bandagara ibyo ninde wabikora abo basirikare bose ba Damwasa n'abandi nk'abo ngabakayitare n'abandi bitwa ko ari intwari z'igihugu ninde munyarwanda ninde rubyiruko rushobora kureba uburyo abo bantu imiryango ya Kayitari bayeho ninde muntu wareba umuryango wa Rwigema ukubayeho ninde wareba uwabagire yenda bashumwe bumwe bashobora ko barabaye n'impunzi wa Ngoga wabandi bose abo bose ndibo kuvuga akavuga ati urabizi izi ntwari zitangira u Rwanda koko nanjye ndashaka kugira ikirenge mu cyazo ntibishoboka ubutwari y'ubukoze ubushaka kugira ngo nibura abandi ukavuga uti ibyo nakoze nibitanagerwa ariko abandi bazabinyigireho bazagira ikintu bashobora gukora noneho cyangwa se umuryango wanjye uzajye uba recognized bavuge yenda kuri uyu munsi w'intwari bavuga ati wari umuntu wigomwe wakoze ibikorwa by'indashyikirwa urubyiruko rukakwigiraho mu Rwanda nta motivation nimwe ishobora gutuma umuntu ashaka kuba intwari nagiye nibuka abantu nyivuga umuryango wa Rwigema nyibuka umwana we sinzi igihe bayitwa ba Kamiri Karege murumuna wa Colonel Karemera bari kumwe n'umwana bavuga ngo bajyane iwe za Bugesera ariko habamo ikintu cy'urwikekwe mu gisirikare ngo harimo baramumenyekanisha mu ngabo barafunzwe bwarakeye ahubwo banza barabirukanye mu gisirikare igitaraganya iyi nkuru nimushaka nzayibatohoreza ariko nakomeza kuvuga ko nta kintu na kimwe gishobora gutuma umwana w'umunyarwanda avuga ati nkurikiye ba bantu bitwa intwari uburyo babayeho cyangwa uburyo babemera
nanjye rwose numva nakwe ibikorwa by'indashyikirwa ntawe indashyikirwa ntawe uyu munsi witwa Gisubizo Gael mu kinyamakuru Imvaho Nshya niwe cyanditse kivuga ati rwiyemezamirimo Gael Gisubizo ni umwana mukobwa ukiri mutoya mu bintu by'ubutwari yavuze bikwiriye harimo gutanga serivisi nziza of course aho na magambo bakuze bumva kagama avuga n'abagambo bakura bumva Jeannette avuga gutanga serivisi nziza ibintu bigenerwa umuntu serivisi gutanga serivisi zitanga kubera ubihemberwa serivisi zitanga kubera ko ugomba kuzitanga nziza kandi utanga serivisi nziza ntabwo ugomba kuri intwari ariko nikikwereka uyu mwana ntabwo murenganya nikikwereka ubutwari kuri bo icyaricyo kuko ibyo nibyo bihabwa agaciro bya bindi bagenda bumva Kagame avuga buri munsi ntibashobora no gutandukanya amagambo ariko tekereza kugira ngo mu bantu bose ubwo niwavuze ijambo rikomeye abitangiye u Rwanda bakoze akazi kabo natwe ntabyo dufite tuvuga tugomba gutera ikirenge mu cyabo tutanga serivisi nziza uribaza c'est vrai nibyo nirwo rugero nirwo rugero nirwo kuba intwari ubwo nibwo butwari mu Rwanda ibintu hemberwa nta initiative irimo ibintu n'ubundi usabwa gukora uko amategeko abiteganya mu Rwanda ngiyo societe yacu nongere mbwire Gisubizo Gael ko ntabwo ari we nikoma ndavuga igihugu cyatumye atekereza cyagatekereza ko ibyo byikorwa byutware muri iki gihe hari ibintu bya covid mu Rwanda abantu babaye muri zagumurwa ubukene bugiye kwica abantu inzara igiye kwica abantu ibikorwa byutware byakabaye bigaragara Kagame yatwitinze avuga ngo abanyarwanda ngo twabonye ko dushobora kuba intwari ngo kwirinda kirya cyorezo kikamara umwaka wose cyarayogoje isi batubwo n'ubutware kubera ko bakingiranye mu nzu bafunze umukanda ibyo byita ubutware nibwo ubutware kandi ntabwo ari ubushake bwabo ubundi intwari muri iki gihe abantu bari hanze barimo bagaburira abandi abarusha abandi ubushobozi babafasha n'ibindi abo bantu yavuze ati bakoze ibintu by'ubutwari cyane yavuzemo abantu bakora muri service medical ariko anavuga n'umutekano n'abasirikare nta kintu yabamariye nta n'igikombe nta n'ikintu yigeze arekonesa yenda na minisitiri w'ubuzima cyangwa n'abandi ba nurse bakora akazi abaforomokazi bakora ibintu n'abaforomo bakora ibintu ibyo by'ubutwari kuvuga gusa gatwitinga ngo n'ubutwari n'umunsi ubutwari oh ibikorwa byakabaye bihari reka rero mve kuri iki kibazo ntaranagenda yenda ntanabanje no gufata n'ikiruhuko njye ku nkuru nababwiye yaya marozi agiye guca ibintu mu gihe uwo cyuzuzo nako Gisubizo Gael arimo ataka izo nkotanye n'amatwa k'ubutwari bwazo niho nazo zigeze uko ziriho zirushanwa kumarana izo ntwari bakavuga ko zakoze ibitangaza ariko bazimariye ku kayiko ubushize nari nababwiye ibya Caesar update nuko ubu ngubu yari mu Buhindi bamujyanyeyo barabanza bagategereza ngo bavuge bati ku nzu y'ungu yazapfa reka tumwohereze tubanze dutegereze gato n'ibirangira tumwohereze bavuga bati ashobora kuzazanzamuka ariko ari gisenzegeri ariko ubundi umugambi bwa mbere bagira ngo baramwica ariko byose nibikora kimwe ariko kubera nyine gushaka kuzana kuyobya burari nyuma y'igihe nk'ibyumweru nka bibiri baramwirukanka bamujyanye mu Buhinde ntabwo ari we ariko watuzinduye uyu munsi ndagaruka kuri Colonel Ndamukunda Simon ushize nababwiye ko Ndamukunda Simon yari yajyanye yasohokanye na General Nkubito dore uko byagenze ritohoza raditeme yakoze nuko hari ku wa gatanu nimugoroba ubwo General Nkubito Eugene yagiye gufata Colonel Ndamukunda iwe mu rugo
mbere ariko ko ngaruka cyane ukuntu yaje kumufata ndagira ngo babwire ko ibibazo bishyira kwipfa kwiyicwa rya Colonel Ndamukunda Simon byatangiye kera ari muri military police bagifunga Tom Byabagamba ndabigarukaho mukanya Nkubito afata inzira ajya kureba Colonel Ndamukunda Simon ageze imuhira umudamu we nawahoze mu nkotanyi kuva na kera witwa Betty yaje gushaka kubagaburira imuhira aravuga ati mwicare icara mbagaburire Nkubito aravuga ati ya rwose ureke turaza kurya hanze reka musohokane Murabizi ko muri ibintu bya COVID muri gihe cya COVID no gusohoka bikorwa mu buryo bubaze ariko kubera ko ari umugambi bari bamukoreye baramusohokana to aragenda bavuga ko ari buze kurya hanze bajya mu kabari bajya muri restaurant bararya restaurant nayo iretse ku nzayibabwira ubutaha ahantu baririye kuko turacyashaka kumenya n'abantu babaserviye ajya muri iyo restaurant nako muri restaurant baranywa bararya ariko nyuma yaje kujya gukoresha toilette muri iyo restaurant avuga ko nubundi ntazi igihe yaba yaraririye ariko byabaye ngombwa kujya gukoresha toilette agenda avuga ko afite ikibazo munda yumva munda hamurya aragaruka aravuga ati sinzi icyo nariye munda yanjye harambye ntabwo ari kera ni uwo munsi nakose uwo munsi ayo masaha kijya muri restaurant aravuga ati sinzi ikintu nariye akiri muri restaurant ati ko munda hamereye nabi baramutahana mumbabarire baramutahana ageze iwe imuhira abwira madame we Betty aramubwira ati ibyambayeho buriya ngenda bona ko ngiye byarangiye bampaye nta gushidikanya nagiye muri restaurant ndajya no muri toilette ntangira kugira diarrhée nabibabwiye nawe kandi ngira ngo mbikubwire ko niba hari ikibazo kandi ndeze ko cyahabaye keretse ari Imana yonyine gusa ari kubundi bampaye agira diare ijoro ryose ngo ntiyasinziriye arara yiruka bigira ubwo bwakeye hazamo n'amaraso uko byagenze bari umupfu rero murabizi ko twababwiye hari kwa mbere nibwo bamuhitse benshi uravuga batari ko se Colonel Ndamukunda yaba yarazize iki ni muntu ki kuki yaba baramwishe Simon ibazo bye byatangiye mbere bagifunga Tom Byabagamba bamubwira ko bamurega yuko ngo ajyaza n'abashyitsi batemewe bagasura Tom mu minsi y'imibyizi ndetse abandi bakajya kure bakavuga ko banamuhaye n'amarozi yo kugira ngo bazahe Tom azapfire muri iriya gereza ababwira ndetse ko iri ari strategy imbi umuntu ufunzwe muri buriya buryo byaba ari ikibazo gikomeye cyane inama ze barazumva ariko baravuga bati uyu ni aduhi barazumva ibyo babwiye ati umuntu uri protege ahangaha aramutse agize ikibazo mwamwihaye rubanda yes bishobora ko byarakijije amarozi Tom Byabagamba kuko yabimenye ko bagiye kumuroga nawe akabivuga ariko bari inshuti kuva kera uyu Simon yabaye kwa Kagame iyi Simon yabanye na Kabarebe kwa Kagame na bato mu Byabagamba ndetse ashobora ko ari wari ubakuriye uretse Kabarebe banza Simon ari wamukurikiraga Kayonga atarajyayo ibyo ariko ntaho bihuriye biri relevant kuri iyi nkuru Simon bamuvana muri military police bavuga bati uyu ni aduyi bamwohereza kwiga muri Tanzania amara igihe kinini cyane muri Tanzania aho yagarukiye bakimureba nyine basanga abantu baramwibagiwe nta uzakonektinga amarozi kumwica
n'ukuntu yanze nibyo bamubazaga kubya Tom byabagamba hari ya kuri gereza baravuga bati ubungu abantu baramwibagira yabanje kujya hanze aribagirana aragarutse abo bantu bashobora kwibaza ko nta ukibuka n'ibyarimo nuko bamwisha kumujyana muri Tanzania kwari kugira gusaba kuri iyo transition dore ko abanyarwanda batabura amafaranga baba batanze hariya ni menshi cyane ni nko kwishyura umuntu muri universite yo hanze agarutse rero ibibazo byarakomeje nyine kubera bavugaga ko yanze kwica Tom Byabagamba akabagira inama kandi bakayumva ibyo yavugaga bagasanga ari byo ariko bakavuga ati impamvu yabivuze nuko bari inshuti kandi ko uwantamhaye makuru ubazi neza wabanye nabo ndetse uzi bivugirwa hariya wagiye no kukiriya akambwira ati nushaka urebe ndakoherereza ijambo rya Nkubito no mu maso urabona ko yemurangije afite ikimwaro giteye ubwoba ariko nyine niwe batumye leta iravuga ati niwe uzavuga ijambo RDF iravuga ati niwe ugomba kuvuga ijambo hatazagira n'umuntu urabuka kuko bari inshuti Tom Byabagamba yambwiye ati bari inshuti na Byabagamba no kumva ndamukunda bamubwira ngo naroge cyangwa agirire nabi Tom Byabagamba cyangwa mwime abashyitsi ni biteye n'isoni ariko kuko ari umuntu witonda ugira principles narabivuze ubushize ko arimo abasirika batavugwa amaraso muri RPF bahita bamuhitana yarabyanga ariko nawe urumva ko yabizize iryo rero niryo tohoza nabakoreye kubya ndamukunda Simon nzababwira aho yaririye ndetse n'ababaserviye mu gihe kiri imbere murabizi ko haracyari itohoza nimo kwakora ry'ibirombe bya General Nyamvumba muri nako ibyo baba Kagame murega ngo afite ibirombe muri Centrafrique Nyamvumba arabihakana ariko bakavuga ko ari byo azira hari inkuru y'uwitwa Seka nabo Joe ntabwo ndi buyivuge ikeneye umunsi wayo ubwayo bimwe bavuze ngo hari umugore ngo babwiye ngo amugore ngo amukobwa ngo amugore ngo ushire isoni ati ntutsende wambwa we iki ni ikiganiro cy'ubutaha kuri Businge na Leta y'u Rwanda ejo bundi bavuye muri Geneve bagiye kuvuga ukuntu bateye imbere bateye intambwe bakivayo hano icyumweru n'ukuri umuntu ngo yiyahuriye muri gereza bari baranze kwemera umuryango we ko bamufite baramutwaye bakamushyira amapingu bigaragara ku manywa y'ihangu ngibyo rero iby'u Rwanda ngibyo ibya Leta y'u Rwanda bimwe navugaga ni ikiganiro ubwacyo ntabwo ndi bivuge ni inkuru nahoze nkurikirana na VOA yayivuze Seka nabo Joel bamwishe ngo yaregwaga ibintu by'imbunda ese ikintu cy'imbunda nicyo umuntu adashobora kuburana kuki batamushyira hariya abamushinja bakamushinja ubwo noneho ngo hari n'abandi yatanze ngo nabo bashakishwe abo ni bagiye kuzavuga bati nibyo twadufatanyije na Nsika nabo ariko mu Rwanda ruzaba rwishyiraho nyine rwerekana kuko rwamwishe kubera iyo mpamvu Banyarwanda kazi inshuti za radio iteme iki nicyo kiganiro nari mbafitiye kuri uyu mugoroba na hejuru mu kiganiro igihe niki aho nabwo tuzabagarukira ku umuloya wo muri Congo cyangwa reka mbatera amatsiko muzaze mwumve ikiganiro cy'ejo muri benshi mugira ibihe byiza